ahagaze uzajya munyenya mpfa kubeshya dore ngiri imodoka iyo modoka ni yawe ntago turakenera transport ndende ngiye kujya kugura inyundo uzambere umukozi niyo ngomba kumukubita Simani, kwa kazi hano? Kuri kureba ute subwo uriya warifashe ujya kunkubita isahani ku kibuno wa musenze wabonaga agiye nkuze mu byuma isahani karagasane ko karoroshye nso ntabwo nakomeze nk'urukoma karoroshye ko koroshye nk'inyundo nkoresheje inyundo se yo kugira ute nazi purato yasigonda amakuru ya kino cya gikoze mu byuma noneho ubu ngubwo rero gikoze mu byuma nyine nanjye ndagira ngo nza testing ndebe ko namwe imitwe yanyu ikoze mu byuma ndashaka kuzakubita inyundo nkarebe ko bikoze mu byuma ikaba ari igondama ngene ikintu ushaka kubwira ngene nabivuyemo mani biraye wagize ute ngene nabivuyemo ibiki bavuyemo ngene ntabwo nkomeza kuguma muri izi deals zanyu mwana uzi ukuri umusazi ubuze uko byarangiye nta naho gusohokera nta kuvuga ngo ubivuyemo nta no kumanika amaboko kareka are ubu nibwo bigitangira kuko mwasaze igitondo cya karugomba gukoropa wowe indese wowe hari undi turi kumwe se ugomba gukoropa siki ngiye nabivuyemo umwana birari wari kubivamuvamo ujya he kubu ngubu aribwo bigitangira aribyo ndi kukubwira nkubita imfurumote y'isahani ikibuno cyanjye urabona ibintu wakigize ubu ndacyagenda neza ntabwo ngenda nk'imbaga aka cyane kari agasahani si buri gasahani yakumugaze reka hejuru y'ifundi nk'iri kandi ibyo bintu twabivuze tugitangira ko ntabwo gusebanya nubwo naza n'akatoronyonyi nta burenganzira ufite wo kuyisebya cyo rubizi mukuru utangira witegura mpande ngiye nabivuyemo umwana ariko ubiva mujye mujye kuzamwikora nawe na gashembo si we wazanye icyo gitekerezo nyine nawe mwarakizanye nabakoreye muri babiri rindira nanjye mbanze ntabwo uzabwenda uzagukorera n'agashamura ntiyagukorera hari ikintu ushaka kindi wowe wari wankorera ugomba kunkorera nzagukora utahe wikoreye amaboko nangize ni bikoreye amaboko ye n'uwo muzaba muri kumwe niyo mpamvu nyine nshaka kuguha inyundo uzifashisha uri gukora cyangwa ahubwo ushaka kumva inyundo nzakuzana akaba ariyo murya nta kibazo ushobora kuyima nka siripurize niba ari igihe wiguha mpande igihe kirakubwaga ngewe ngiye no kwimuka kwanjye wimuka ujya he nta muntu wemerewe kuva ahangaha nta muntu wemerewe kuva ahangaha urumva neza nta muntu wemerewe kurengura urugo ngiye kwizanira akanyundo akanyundo se wo kugira ute ahubwo ni ko umuntu uzafasha gukora nyine nzakamuha yifashisha ari gukora ibya hano byose wasinze ahubwo si gusa ndibona sizo ngo ujye nanjye reka nce ku irembo mpaye nakubwiye ngo ngewe ngiye kwimuka reka amagare ku irembo ndebe ko utambuka sha kuriya muntu igarasetsa rwose ngo agiye kwimuka ni parato y'ejo ese ko wicaye aho ngaho noneho wabaye umusekirite nshabyihorera yazanye undi mwana se azana undi mwana iki se ahubwo uzuye amateshi kuriya mutipe ari kuvuga mpande ngo ngenge bino bintu mbivuyemo ngo tubihagarike ibiki se avamo ibiki avamo ariko nanjye reka nkubwize ukuri reka bino biboro tubireke abasazi wagira ngo nta mu mutwe huzuye
umutwe huzuye se wowe ufite umutwe huzuye urabona bino bintu nabyo mwakagombye gukorerana nk'abantu babajama wowe mu bikorerana harimo agasigane harimo kugambana kurwana kurunyuzurana niba dufitanye ama beef mwayavuze tukashyasa tukarangiza aho kujya mu mujye duhora muri bino bintu nta muntu wemereye kubivamo nta muntu wemereye gusubira inyuma nta muntu wemereye kumanika amaboko nese byagenze gute man umunike yankubise parato ku kibuno noneho nagiye kubona mbona mu maso hajemo ibintu by'ibishashe Mano suko na televiziyo arayimene. Ntabwo mbizi ukuntu gahunda zagenze. Nese byagenze gute? Uzanye umwana ameze gute? Yo umwana se ni do. Akafundi. Akana se yazanye umwana muto. Umwana kandi ibintu nibyo nababwiye. Narababwiye ati ibintu nimuzana ibintu byo kukwizanisha utwara gutyo. Muzahura n'ibibazo hano. None narababwiye ati twuzuze fomu. Bajye baza dushyire iyo nimero z'irangamuntu zabo dushyire imyaka yabo ngibyo nanone sibyo ntago twitubarura twese turabarura hano ikintu nge ncaka mane ibintu byo kuzana utwana dutoya muzadufungisha kandi bazajya batwara nigaramye bo bazatwara n'itsindi munge uwanjye aratubutsa arashyitse urumva neza none ndumva n'ikindi ubu impamvu nicaya akase munza avuga ngagiye kwimuka agiye kwimuka ngo agiye kwimuka yewe ajya hese ndagenze gukora baringa ngagiye kwimuka yewe Adehe ko byagenze gute ngo kubera yuko ngo gukora ngo nta muntu ashaka kongera gukorera ngo anime sa yari yagukorera yari yankorera sa we yari yagukorera se ibyo nako bya sinamukoreye se ibyo nako byakunda funga ho kabisa n'ezo ko arakwipo ataragukorera atarankorera yari yagukorera ntabwo arankorera okay reka banza dukorere gusara jya nabanza dukorere yabone kugenda nitwa sinamukoreye nabanza akore gishore hamwe akora akazi nanjye honda gushyigikira rwose eh bana dore ngo ubu ngo yinjiye mu nzu ngo mubwi murebe murebe kabisa umbye kubiganira urumva ngaho rero nayo tubiganireho hari ikindi ushangiye muri kunze aho turagana tuganira ibikimana ngiye nta kintu cyo kuganira ngiye namaze kubivamo nabivuyemo burundu burundu ariko nese urabivamo gute wari wamukorera wari wamukorera n'umunsi numwe ubwo aravuga ngo abivuye mate urivamo uva mute koko ngiyewe ko muzi ko mwese nabakoreye ari wowe naragukoreye nanjye urankorera uyu ntana rimwe aradukora n'umunsi numwe ngiye ari ikintu kiri kuntangaza ubu ndiko numva ibintu mwabigize intambara eh ngiye kwanza ngiye nabwo ko ngiye kwimuka hari ikindi kindi Mwabigize bifu ibifu ni iki tutabigira intambara ni gute se wabonga ibintu nago tubigira intambara nago ngiye bankore nago nakoreye uyu we nago ejo bundi yagukore kuki umva utamukorera nago ari wogezweho ariko mwanika manza mvaza kwazi kamatsiko uyu mutipe yakoresha ikintu iyo kintu bakoresha ni iki yakoresha inyundo ni iki ubwo si ibyo bintu biracyari muzi si iyo nyundo ari iki ubu nago dufite amafata yakutse nasaza na minyundo gute muri ibyo bintu nayo dufite amafata yakutse Oya kuri shingwe inyuma. Aba niba ari byo bintu byo kubizana n'ibitabyo ngo nokwishyurana ngo kunyuno guko wakubiswa isinia. Sibyo? Gabanya umujinya. Uyu ntabwo yanze kugukorera. Aragukorera ariko ugabanya umujinya. Okay, nge namubwiye. Ntagava ko yakoresha inyundo. Banze ubundi rero reka mbabwire. Nge wari ibintu cha guhinda. Urumva iyo nyundo nakoresheje nge niyo uzankorera nzamwa ku buryo nzavuga ko ari numufunda. Hano rega hari n'ibintu byagiye bikuka azaba ari gukora. Urumva? Niyo mpamvu ubusa amafaranga yose ntiyanshizeho sinakoreshemo iyo kinubi. Cyakoze cyerekana niba mushiri wa ryamabuye wenda nkaza ya muhondo nakuzana amabuye ku iparato aho ngaho ikintu byo nabyemera kandi cyo kindi zakora ariko niba sheri wawe atari konkase iyo nyundo yaba ari iyiki cyariko ndashaka kuzana udushya urumva ndashaka kuzana udushya mwe mubindekere wowe uzaza ukora akazi nkuko nakagukoreye urumva neza ubundi nta kindi iyo nyundo se gutunga si hano mu rugo sizabiri ubusa hano mu rugo ntago dufitemo umuhoro Ntabwo dufite ibikoresho byose se byuzuye by'urugo ko iki yonyundo muyigira ikibazo. Ntabwo byakagombye. Urashaka kuzana uduki? Urashaka kuzana udushya? Ndashaka kuzana udushya. Udushya suri nyirangarama. Waturekeye nyira twa dutangije. Nanjye ariko tubara kubamo umushyashya. Kigaragaritsa kabondo kameze nk'akidubi ibyo bintu byazagutera icyaka n'ushaka kubyihorera ariko se mwaretse guhangana mwaretse ibintu byo guhangana tukareka mureke we banza urangize turangize ibi bintu se byo umukorere ubanze umukorere cyangwa nanyunkorere si urukuba ngo uje kuzana kinubi nyine katwumve none se mutwe cyaka yari kasike wambaye harya ari we yazabanza kudoma mu akagatwa ashaka ni ibyo bintu birimo kinubi rero ibyo bintu birimo kinubi ngiye mbivuyemo kinubi urabona ko se tubona miki kino nshambivuye cyangwa tumuteranire oya umukore ubugome none ehe reka mwereke reka none twese tuzakubera umukozi niba ibyo bintu bijemo kino none turi ko bizashoboka ubundi se ubutana ngo mwandogoye ntago wabonye ikintu mwandogoye mukaza mwese
numuntu muzankorera urumva numuntu muzankorera ako ngiye naje nzi kuba ko gucuruza imvaho eh aga ngo bibinigeze nzana oya anyundo naze ariko mwihorere nyamurera zamuza cyangwa shaza zamuza ari rebe se ntacyo bitwa zamuzana urumva nzamuzana ntaguvuze ko akoresha ikintu ubi ye ibintu bitiyura amasura bizi ikintu bakoresha hamase nibitiyo ngiye nshakuzana gitonge nkanya ntirwa njugunya mu marigori wa mwihorere wibura ngese niko nagukoreye rose none se ngerigeze nzana ngerigeze cyaje uramukoza kundaje usangana kintu ako mutenya ubundi ko mutenya kintu bi muri amabuye cyangwa ari ki hari deni muyirimo wa wiburana n'umwana w'umuntu ariko mwihorere wowe nari kintu uzayizana sha uzayizana ngeza zani gitiyo none nzagutiyo gitiyo ubundi muri amabuye ko mutenya kintu allo ugeze sawa Thank you.